Derek na Oruga, man, b'ibipeti mu mutwe, man, ibipeti bitarakura by'imyaka myinshi, man. Abantu babanye nk'umugore n'umugabo, man, babanye nk'umugore n'umugabo, bakazana ubugoryi nka buriya ku mbuga nkoranyambaga kwita hanze. Njyewe ntwite uriya naramutwitiye, uri kumva? Ndangije ndareba, ndavuga ngo umuntu ntazi kwigurira umwenda, dufatanya kwishyura inzu, uwo mwana se we azabasha kumurera nta kintu yigirira, nta mafaranga yigirira? Abazanya akandi kabebi twakinanaga k'akarundi kazi, ni nako kamubyariye uriya mwana. Ako karundi kazi kamubyariye umupeti bafitanye, abantu benshi bitiranya ko afitanye na Oruga. Niwe babyaranye. Ikibazo wari ufite ni igiki? Kintu cyatumye inda yawe ivamo bitunguranye? Okay, bwira abantu ko basi wasanze akabwa kitwa Derek utakabyarira, nabyo wenda biraza kumvikana kuruta uko waza kumwita imbwa utavuga ukuri kwa nyako. Ndaje njye ndabyivugira byose ko mbizira. Umugore wa gatatu wa Derek. Ngiye kuva namenya Derek, ni umukobwa wa gatatu babanye nk'umugore n'umugabo mu nzu, uri kubyumva? Uwa mbere ubwo nuwo nabasanganye nyine cyagiye dukora ubwo bumuvi bumeze ukuntu. Rero umukameramani kuri 3D, uwo nguwo sinzi aho byahereye, abazanya akandi kabebi, man. Oruga muzi atarabana na Derek, kubyumva? Imana, yari umubebe urenze, bro, yari umubebe urenze ufite ibiceri bye, wambara ibyangwe bya danger, uri kubyumva? Ariko aho yahuriye na Derek, kwisukisha byabaga ari ikibazo, uri kubyumva, man? Ya myenda yahoraga agura, man, byaje kurangira atakiyibona. Uzi ibintu usasira se? Ibintu usasira ni ibintu ugiye nko gukora se bimeze gute? Ariko man, ibaze boro nyirazo ubwe yazishyize hanze, wowe urinde se wo kutagira ibyo ugira iki n'iki? Natwe tuzi byinshi, man. Tugiye kubivuga byaba bibi. Rero none ni ukuvuga ngo ni amakuru menshi mbifiteho pe, kubyumva? Maze igihe kinini tudakorana. Twarakoranye, twarabanye, imyaka yari ibaye na myinshi, ariko muri iyi minsi ntabwo twari turi gukorana nyine, hari ibyo twagiye dupfa. Ariko bariya abacaca, ngereka mbabwize ukuri, nkurikije analyse zanjye n'ibyo mbona, bariya abasenzi bari mu maprank, kandi man, amaprank y'ubugoryi, man. Twakoraga prank nyinshi pe, abantu bakanazikunda, akibaze prank yo kuzana ibintu nka biriya ndagazwa bari kuzana. Ubundi umva, ikintu cya mbere kiri gutuma mvuga ngo naba ni ibipeti by'imyaka myinshi, man, kumva, ni ibintu bari gukora muri iyi minsi. Ariko n'ubundi bahoze ari ibipeti by'imyaka bifite imyaka myinshi, uri kubyumva? Ni uko ibyo bintu kubishyira ku mbuga nkoranyambaga ntabwo byari bikwiye nyine. Byarabaye kuba biraba, abenshi turatandukana pe. Timu yari irenze, abantu abanyarwanda banakundaga, Imana babona turi abantu barenze, tuba turatandukanye nyuma y'amezi angahe make cyane dukorana. Twahereye kera dukora prank, twakoraga prank ku buryo abantu bose bavuga iyi niyo prank ya mbere muri uyu mujyi wa Kigali, uri kubyumva? Ni nayo mpamvu batagafasha amaprank nk'ariya, man. Reba nkuriya mu baby ngo ni Oruganda, hari ikiganiro yakoze. Oruga yakoze ikiganiro cy'ubugoryi, man. Reka nkuraburure inshuti yanjye, wakoze ikiganiro cy'ubugoryi, nubwo bimwe mu byo wavugaga ari ukuri nyine, bimwe mu byo yavugaga, ahubwo ibyinshi yavugaga ni ukuri. Navuga ngo nta n'umuntu mbaza ngo se ngo Oruga na Derek ngo mutekerezaho iki se? Ahubwo ngiye mufite no mu bitekerezo byanjye. Nk'umugabo mwabanye Man, mu nzu. Yanshubije hasi, ndagenda ndacupira n'abashuti banjye bose twabanye babikubwira nyine, bakakubwira ati reba ukuntu Oruga yasigaye asa nyine, uri kumva? Kubera iki? Kwirirwana na kariya gatipe. Ni n'ibya nyabyo, byarabaye. Ariko impamvu mvuze ngo byarabaye ni uko aribo babanje kubyivugira. Buriya nari mbizi, ariko sinigeze nza kubivuga. Bivuze ngo muri icyo gihe ntabwo byari bikwiye nyine kubivuga, ariko kuva aribo bari kubyishyirira hanze, icyo ushaka cyose umbaze ndakikubwira. Tukimara gutandukana nka timu bari bazi, ibintu byose byarazambye ku mpande zombi, ku mpande zose. Nabo bakomeza bahanyanyaza, barwana nabyo. Ariko man, ibintu twari twarakoze pe, n'ibintu amaviews twagiraga, ibiceri twinjizaga, byari bimaze kugabanuka ku rwego rwo hejuru. Hari ukuntu rero abantu bapanga ikintu nka kiriya kugira ngo bongere bazamure icye imbuga nkoranyambaga zabo. Reka nguhereze nk'urugero rugaragaza ko aba basenzi bari mu maprank. Prank si ikibazo kuri njye, ahubwo bari gukora prank bazana ibintu, bavuga ibintu batagakwiye kuvuga, kandi nicyo kiri butume nanjye mbivugaho, nkavuga uwavugishije ukuri kuri ibi n'ibi. Wavugishije ukuri, ndi hano ndabyemeza, ariko kuri ibi ngibi warabeshye, nabyo ndi hano ndi kubyemeza, kubyumva? Rero ikintu cyatumye bakora amaprank nk'ayo ngayo, twaratandukanye, ibintu birabazambana, bibazambanye, kandi byaturutse kuri uriya muniga Derek. Kugira nyine timu isenyuke, byaturutse kuri uriya muniga Derek. Kandi ari nawe nyiri timu. Ntabwo ari we nyiri timu, man. Okay, byatangiye ari nyiri team, kubyumva. Okay, channel Channel yari ariye, iyande? Uri kubyumva? Yego. Channel ariye, amenyana n'undi mukapo nawe twakoranaga witwa Rukotana. Uri kubyumva? Rukotana aza azanye channel y'iki, y'undi mu diaspora. Noneho team Derek yari afite, kuko ahuje na Rukotana, bahita bagira ama channel abiri yo gukoreraho, imwe ifite umubosi w'umuntu uzi wo mu diaspora, sindi bumuvuge, indi ari iya Derek. Iya Derek irya move ya dance. Ese kuri gukiriyaringa ibintu, nawe wamuvuze uwo mubosi? Uwo mubosi se? Man. Nawe Reka, ubu hano wowe uri ebwana uri Mwihorere. uri Mwihorere, nawe. Gusasanura. Ndaje muvuge. Ni ukuvuga ngo twatangiye gukorera ku ma channel abiri. Ubwo intego yari ihari ni iyihe? Dukore ibiceri, n'ubundi bizaza kubera gukora cyane. Ibi noneho ibintu dukora tubihereye ku busa, bizagenda bizana amafaranga. Channel ziba ebyiri. Umusani nyiri iyo channel yayizanye ngo itari monetize, kuko n'abajoyininze nyuma. Yayizanye ngo itari monetize, ni ukuvuga ngo boro bayikoreraho iba monetize, itangira kujya yinjiza ibiceri. N'iya Derek iba monetize noneho. Ni ukuvuga ngo ubwo yanabaye monetize, twatangiye gukora. Man, turakora bro, ngira ngo warabibonye. Turakora ama prank ya danger, igihe abantu bahoraga banyandikira bavuga ati: "Cyaze muje muri team irenze, nta n'ahantu tuzabagarurira." Ibiceri bya mbere Derek arabibona, kubyumva. Ni ukuvuga byageze aho muhitamo kujya muzishyira kuri channel imwe ya Derek gusa? No, n'ubundi twafataga ibintu bimwe mukabya tukabishyira uploadinga kuri channel ebyiri. ya Derek, tukaza gufata n'ibindi tukabishyira kuri channel ya wa mukapa. Noneho ibiceri bigeraho, ibiceri bya mbere Derek arabibona. Twarabanaga mu nzu imwe, man, nka team, uretse Rukotana, twarabanaga mu nzu imwe. Bari abakobwa n'abahungu, mwese mwabaga mu nzu imwe? Twarabanaga mu nzu imwe, kapo. Nabo ari abakobwa bose? Ay, reka nkubwize iki, man, twari twariyemeje bimwe bya nyabyo. Oya, ni ukuvuga ngo team mwarabanaga mwese? Twarabanaga abakobwa twese, n'abahungu man, mwese? abantu Mubana? babizi, abantu barabizi nyine. Mwabaga he se? Twabaga aho twakwita kwa Derek, sibyo? Kuko niwe wahatuye, twe tuhajya nyuma dutangiye gukorana, urumva. Reka tuganire, ariko ibintu byaryoshye. Ni ukuvuga ngo team yose mwabaga hamwe? Ya, team Mu nzu ingana ite ubwo, ko nabonaga muri team nini? Ngiye gutuma mbivuga byose ndagaswinyeye, ariko ntabwo natinya kubivuga, man. Twari team y'abantu nimba ari batandatu. Batandatu? Nimba ari barindwi. Abakobwa bangahe n'abahungu bangahe? Abakobwa ndakeka yari uriya mugore wa Derek, Oruga, n'undi mubebi witwa Senti. Twari abo, abakobwa bari abo. Abajama yari njyewe n'umuniga witwa Franco na Derek ubwo ngubwo n'undi muniga witwa David na petit frère wa Derek. Uri kubyumva, man? Buri saha twarakoraga, igihe tubishakiye cyose twarakoraga. Man, turagenda turitanga byatari. Ariko ikintu, ahantu ibintu byatangiye kubera bibi, umuniga yafashe amafaranga ya mbere, ndabyibuka yari arigeze muri 300, niba atagera muri 400. Umuniga noneho ntiwanamenya ngo amafaranga yakoze iki. Reka reka, ntiwanamenya ngo amafaranga yagiye he, reka reka. Umuniga bitangira kuba bibi. Ubwo amafaranga ya kabiri araza, ariko mbere y'uko n'ubundi amafaranga ya kabiri aza, man, twari tubayeho kuri struggle za danger, ari ukutubona kuriya. Niyo mpamvu sha niyemeje kubivuga byose nyine, ubwo ngiye kubivuga. Twari tubayeho kuri struggle za danger, tubanye turi team ingana gutyo. Uri kubyumva? Ubwo mu gihe mwabanaga amafaranga ataraza, uburyo bw'imibereho nyine bwari bumeze, ni Derek wari Nibyo ngiye ubatunze? kuvuga. Wari udutunze. Si we wishyuraga n'inzu se? Ubwo ngira ngo wavuze ko mwabaga iwe. Amafaranga yishyuraga inzu se yavagahe? Ntabwo mbizi. Kuri YouTube channel. Mwabanye se YouTube yatangiye kwinjiza? Kandi tubana ukwezi kwa mbere yarahise yishyura YouTube channel, yarahise yishyura. Yahise ihemba. Urumva n'ubundi ayo mafaranga yakaba yaradutunze yavaga kuri iyo channel twakoreye. Ariko impamvu nakubwira ngo ni zari struggle za danger, mu minsi itari yo kugira, itari yo tutarahembwa, bro, kubaho byari struggle ku buryo, man, umuntu yashoboraga no kumara n'umunsi nijoro atariye kabisa. Kandi abantu batubona kuri kamera bakabona turi gukora turenze. Man, umuntu yakoranaga inzara ya danger, bro, umuntu yakoranaga inzara ya danger, ariko avuga ngo ejo bizagenda neza. Ariko amafaranga aje biba ubugoryi. Mu gihe turi muri struggle nk'izo, ariko sinasiba kuvuga ko wenda hari ibyo cyakora nuze Oruga yavugaga Derek, man, umuntu uri aho utumvikana kabisa, umeze ukuntu. Ni ukuvuga ariko mu rugo Derek, aho mwebwe aho mwabaga nyine nk'abantu basanzwe, ni ukuvuga rwari urugo. Rurimo umugore n'umugabo, ari we Derek na Olga. Nyine bo babanaga nk'umugore n'umugabo, mwebwe mwahabaga nk'abantu basanzwe, wenda nk'abashyitsi muri rusange. Bo babanaga nk'umugore n'umugabo mu nzu imwe, ari nayo mpamvu byambabaje abantu babanye mu nzu imwe bakaba bari kuvuga buriya bugoryi, ari nayo mpamvu nanjye nje kubishyiraho clear, uri kubyumva? Aho umwe yabeshye nkamunyomoza, naho atabeshye naho nkahavuga. Uri kubyumva? Ubwo ukwezi kwa kabiri kwaguyemo. Ukwezi kwa kabiri kuguyemo, umuntu nabwo afata ibiceri. Reka reka, ntiwanamenya ngo yanyuze. Man, muri team mwagakwiye kureba nyine iki ayo mafaranga yagakoze mu buryo bw'imibereho, ni struggle za danger. Ubyumva? Umuniga, uretse ko hari iminsi nari ndi gupanga guhubuka, nawe sinzi ukuntu byagenze, aratwicaza, baratubwira ati: "Rero ibi boro byo gukorana n'ibiki", byari byajemo agatotsi ka danger, man, byo tugera kuri set ugasanga hajemo umwiryane, bya biboro twakoraga byinshi ugasanga dukoze bimwe cyangwa ntitunakoze, byatangiye kuzamo umwiryane, ndi gupanga guhubuka. Muniga adukoresha inama, aratubwira ati: "Ibintu byo kubana rero urabona biri kwanga." None ibibazo umuniga twaravuze, man, nisibaze umuniga, ibiceri bitangiye kuboneka kuri YouTube, uko dukoze byinshi kandi bizima niko birebwa, bikazana amafaranga, tukabaho, kuko n'ubundi byahoze ari struggle, twese turabizi. Ibiceri bitangiye kuboneka, ibyo bikeya, umuniga atangiye kubakatira. Kubakatira ubwo ni igihe cyageze ibyo kubipevera mu nzu, abona ni ibibazo, ngo ahitamo kubakura mu nzu. Kubana tubikwame. Kandi umupeti urumva nibwo yari atangiye kubona amafaranga. Ubwo uri kubyumva? Ibibazo umupeti noneho mwakoze nta mafaranga atangiye kuboneka, bitangiye kubirabo gutyo. Kandi ikindi, muri uko kuza gukora ni ukwitegera n'ibiki. Rero niba mutakibana, njyewe reka nkubwize ukuri, tutakibana, ubwo kugira dukorane kila kitu kukimenya. Umuniga, ukwezi kwa kabiri ndavuga ati: "Rero iyo nama amaze kuyidukoresha, ngiye bwakeye namaze kuzinga, kuko n'ubundi gahunda nari nyifite." Cyenko ahanini ni nk'iki cyatumye abakoresha iyo nama y'igitaraganya? Ni uko yari amaze guhembwa, cyangwa ubuzima noneho bwari bugoye, avuga ati: "Abana b'abandi bazangwa mu maso"? Kuko nawe ni umwana, ni umujene. Umva ikintu cyari kibiteye. Nta bushobozi wenda navuga ngo bwari buhari, nubwo Ruga numvise avuga yuko ngo ariwe wari umutunze. Ruga niwe wabatungaga. Niba rwose nk'uko wabivuze, niba waranyishyuriraga inzu, niba warangaburiraga, ndabashimiye cyane bimvuye ku mutima. Wenda tubiciyemo gato. Man, struggle nakubwiraga zari zo buri wese kwimenya mu gihe amafaranga ataraza, buri wese kwimenya. Buri wese agateka mu safuriya ye. Ahubwo ukamenya ngo wariye cyangwa ntiwariye. Ni kubyumva? Nshobora kwikaraga kwa Nesti hano, njye nkaba ndiririye, nkigendera, mpita niryamiye, ariko hari undi udafite aho kwikaraga, bivuze ngo ntiyabaga yariye. Cyakora wenda nk'ayo mafaranga yaza ya YouTube, ukabona wenda nk'umuceri arawuguze, ariko uwo muceri, man, rimwe na rimwe mukanawuriraho, bro, kandi amafaranga ya YouTube yaraje. Ubwo uri kubyumva? Umuniga noneho ahantu byatangiye kugirira, ikintu cyatumye afata ngo atukoresha iyo nama, n'ayo mafaranga yari atangiye kubona, ayo mafaranga akumva ko nyine agiye kwita aba yiwe gusa tu. Noneho ibyo ngibyo si byo byabaye intandaro, kuko njye naragiye basigara bakora. Kubyumva? Naragiye basigara bakora, hanyuma nza kongera kugaruka. N'ubundi aho ngarukiye rero aba ariho man, cya uriya mupeti ngo ni Derek, akora ubushirozi bwinshi, bro. Akora ubushirozi bwinshi no kugira ngo team isenyuke, uruhare rwa 90% niwe rurimo. Niwo rurimo. Kuko yatangiye kujya avugana n'uwo mubosi w'umudiaspora, nyiriyo channel yindi, bamwita Rex. Nyiriyo channel yindi bamwita Afite Rex. Channel yitwa ngo iki? Yitwaga Ku Ngoma, sinzi niba igihari cyangwa itagihari. Ku Ngoma TV Show. Urumva abantu babizi, nayo twayikoreragaho amaprank, abantu bagasanga team imwe hariya, n'ubundi bakongera bakayisanga kuri iyi channel. Uwo muniga rero aho atangiye kujya avuganira na Derek, man, Derek yakoraga ubushobozi bwa danger, ugasanga, man, arimo aragambanira. Urumva ibikoresho twakoreshaga byari byazanywe na Rukotana. Rukotana, ibyo bikoresho rero byari ibya nyiri channel. Urumva rero kujya Derek agenda afate bya bikoresho ase n'ushaka kubigira ibye, byabaga iwe. Sinzi akantu gato twapfuye, twagiye kuri set ntitwakora, sinzi ibyari bibarakaje, babipfaho gatoya, bashaka ngo batandukane. Uwa channel Ku Ngoma na Rukotana bazanye bajye ku ruhande rwabo, na Derek ajye ku ruhande rwe, kandi ibikoresho byari ibya nyiri Ku Ngoma. Derek nta bikoresho yari gusigarana. Oh, Derek buriya nta bikoresho se yari afite? Ni iby'uwo Ariko mukire. Ariko twebwe muri ziriya prank, ariko rero nawe muraprankinga cyane. Twebwe tuzi ko Derek kabisa, ubwo biri no kuntungura, abandi bantu biri kubatungura, kuko twabonaga mumeze fresh, atanga ziriya nzu n'ibiki. Aho cenko aho ntiwaba uje gusebya mwene so kubera imikoranire, uriya mugabo se afite agafaranga. Man, reka nkubwize ukuri. Niyo mpamvu nta kintu cyo ku mbuga nkoranyambaga kijya kimbeshya, kinshuka. Man, biriya ni ibintu bisanzwe, bro, kuko nanjye buriya buzima nshaka nabugira. None se niba tuziranye, ufite kebo ya danger, man, kuza nkayifotorezaho inshuro eshatu zonyine gusa, babwira boro ni umuzigo naguze, tayari abafana bahita bavuga ati kabaye. Niba nje kugusura ufite inzu ya danger, iyi ngiyi ndahita nkora prank nyiha umuntu sha. Ubwo urahita wibaza niba ntanze iyi nzu njyewe mbahe. Man, abantu benshi bazaga no kudusura badukunda nyine, bazaga no kudusura bagataha bumiwe, bibaza ye ntabwo nari nzi ko nyine bari abakapu ukuntu nababonaga baba hariya. Nyine utwo ni utuntu twabaga twagendaga ducamo n'ibiki. Ubwo rero muri iyo minsi ubwo abajama batangiye kwitakana ku ngoma ati ngiye gutwara ibikoresho rero, ubwo turarangizanyije nawe Derek. Nawe ati ntabwo mwabikura hano. Ukumva manu muri garasara abahita bakubita fagitire ya danger. Ku ngoma ati nayo nakwishyura. Nyine yanga kuyishyura, bahamagara RIB. RIB ije nyine bashingira ku bimenyetso, ibikoresho babihesha nyirabyo. Baza kongera kwiyunga, urumva byari bitarakara cyane. Noneho baje kongera kwiyunga, niyo ibintu byabereye bibi. Man, ibintu byaragiye bigeraho Derek yaba ari kuvugana n'uwo mubosi wa Rukotana, agashaka ngo akuremo Rukotana, aba ari we bahita bakorana gusa. Kubyumva, ariko uwo mubosi nawe yari ikigoryi, man. Nawe ntago ibaza umuntu ibiganiro byabaga mpari tu, bavuganaga mpari, umuntu akavuga ngo man, ngo njyewe ngo mbere yuko mukora shoot ngo nohereza amafaranga ngo menshi, ngo ayo kurya. Akavuga amafaranga ngo yagiye yohereza, yagiye ngo ayanyuza kuri Rukotana. Ubwo tukahita twumva Rukotana tayari yaraturyaga. Rukotana tumwishyiramo. Uwo mubozi nawe akavuga ngo ugenga amafaranga, ngo nzakohereza ama screenshot ngo y'amafaranga nohereza, ngo ibiki n'ibiki. Yarabateranyaga, ntayo yoherezaga. Ngo hari amafaranga, ndabigeraho, ngo hari amafaranga ngo nanohereje ngo yo kugura umuceri, ngo sinzi ngo niba mwarawuguze, ngo n'ibiki. Ayo mafaranga ntabyo bigeze bagira gute bakora. Man, ibintu bibazagara, noneho turatandukana burundu. Ese wenda twihuta tudatindiye abantu cyane, ndi kwibaza ibyo byose mwanyuragamo, uko gushwana bya hato na hato, umugore we yabaga birimo Oruga cyane ko ari nabo turiho, cyangwa? Twese nyine urumva na nka Oruga gutyo. Yashwanaga na Derek muri iyo moment nyine cyane imwe gusa mwaraburizaga, hanyuma famille ye igasigara? Reba ukuntu byari bimeze kuri iyo story ndi kukubwira. Aho ngaho ababaga kwa Derek, twe turi ku ruhande rumwe kuko twumvaga uwo mubosi ibyo avuga, twumva Rukotana ari we w'umuhemu. Uri kubyumva? Noneho byageze n'aho dutandukana nyine burundu bya nyabyo. Rukotana atwara ibikoresho. Noneho kubera uburyo Derek atumvikana n'ibiki n'ibiki, njye nari naramuhaze gukorana nawe n'ibiki tu. Rukotana arambwira ati noneho muniga twatandukanye, ibikoresho nabitwaye, ndumva twakomeza tukikorera, dukorera ku ngoma. Ndavuga ati ntari turanakomeza mudu turakora, ariko noneho umuniga Derek akajya aca hahandi inyuma, ari ashora ubugambo bwa danger nyine kugira ngo bya biboro twese dukomeza bisenyuke, abishyire hasi, noneho nyir'ibikoresho abitwake, yiyunge gukorana na Derek. Uri kubyumva? Muniga arakomeza ashyiramo imbaraga, ashyiramo imbaraga, ashyiramo imbaraga, kandi koko uwo Alex byarangiye yumviye Derek. Muniga kabaye ngo ibikoresho byanjye ndabishaka. Ubwo byari bitewe n'iki? Uwo muniga ngiye gukorana na Rukotana, nibwo nahise mbona ko Rukotana yari yaraturenganiyeho, tumwita umuntu ngo waturiye amafaranga kandi biki. Ubwo uzo Alex amafaranga yoherezaga ngo ni umudiaspora kandi, man, ngamuhaye 10 10, ufite imodoka, uri kubyumva? Ufite imodoka wenda ugashyiramo 5. Ubwo yabwoherezaga amadolari, ubwo ni nkane. Ugasa nyine Yo muri iyo minsi gushootinga. Muri iyo minsi twabanaga, nabanaga na Rukotana, nibwo nabonye ngo ayo mafaranga yoherezaga, ukabona yohereje 10, turamubwiye ngo tuzashootinga ngo movie ya danger izabera mu ishyamba, ukabona yohereje nka 20 umukapo. Wenda twazanye shitani turi bwishyuremo 15, nabwo twamuhenze. Cano yari yiwe. Icano yari iye, uri kubyumva? Mwebwe mukunguka Noneho iki? njye ngeraho n'ibikoresho ari ibye. Uri Mwebwe kubyumva? ryabaga ari ishyaka Twebwe se? umva ikintu twagombaga kuzishyurwa, twagombaga kuzashyira hamwe cano zombi zikazana amafaranga, tukajya dutanamo tubona amafaranga yinjiye. Aho atangiye kuzira, aba ari dushwanira. Ari kubyumva? Noneho nibwo icyo gihe nahise mbona ko Rukotana burya yari yararenganye. Ubwo bufaranga agacumi, bitanu, umuniga bavugana akamubwira ngo reba ngo amafaranga yose nkoherereza. Muniga ngo amafaranga yose amwohereza, kariya agacumi mba mbona ahita ashyira mu modoka, wenda tugiye gushutingira, amera neza akagashiramo. Niyo mafaranga yavugaga. Ubwo rero na mbere hose ni ubwo bufaranga yabaga yavuze. Kandi uwo uriya musani Rukotana man yadutwaraga muri ya modoka bita iya Derek, ni ukubera yakoze prank Iriya modoka ayitanga. Ntabwo ari iya Derek. Yari iya Rukotana man. Twayijyagamo tugiye gushutingira ahantu aho ariho hose, nta essence baguze, ariko wenda ari nk'uko nguko uwo muboso yamuteyemo ako gacumi, akabatayemo ako ka essence. None uwo ni wa musani utari kwita ngo umubayeho muto, ariko akaba ashaka video kuri channel ye. Ukuntu mbazi, ntabwo bashwanye, bari mu maprank. Ariko nanone hakaza akandi kantu gatoya gasa n'akanyemeza ko wagira ngo ni ibyanyabyo. Amagambo rugari gukoresha konyine, ibintu rugari kuvuga. Hanze ni gute wifata wowe ugashwana n'umukunzi wawe bigeze hariya hantu? Umukunzi wande? Wawe. Ngewe nta mukunzi mfite man. Ibaze ko nicuza no kuba naramenyanye n'iriya ngegera y'umuhungu. None se urumva ikibazo wari ukugenda Impamvu ebyiri zituma ubona yuko bishobora kuba ari prank. Bro, reka nguhe urugero. Oruga iriya channel akoreraho bayita Mukasa TV Show. Iyo Mukasa TV Show nayo ifite amateka yayo. Twayikoreragaho mbere amafilime y'umusani witwa Mukasa. Noneho aho twashwaniye, nyuma y'igihe nagiye kubona mbona Derek ari gukorana na Mukasa hamwe na Oruga, bari kumwe bashyiraho amavideo ne make. Ni kubyumva? Noneho muri iyo minsi niho bahise bapangira ngo baratandukanye. None umva ikintu ngiye kinyemeza ko batatandukanye cya mbere. Derek akorera ikiganiro aho mu nzu yo kwa Mukasa, biriya biganiro mubona Derek ari gusohora. Ibi biganiro turi kubona. Iriya location yicayemo ni muri iyo nzu yitwa kwa Mukasa, uri kubyumva? Yego. Yo kwa Mukasa. Yego. Kandi Mukasa TV Show bayihinduyemo Oruga TV Show, uri kumva? Noneho video zari ziriho y'amafilime twakinaga barayahayidinze. Video bashatse kuyigira iya Oruga kugira ngo iryo zina riboostinge iyo channel. Noneho kugira ngo baboostinge rero mu mavideo, bagomba guhimba saga nk'iriya. None nge None analyse se hari zanjye ubwo nuza Nyine umva Derek nkubwire. ari ufitanye ikibazo na Mikasa se ku buryo atakorera Umva iwe? nkubwire rero Iyo analyse ntabwo ari zanjye. fact rero. Umva nkubwire analyse zanjye. Ni ukuvuga ngo Derek akorera ikiganiro kwa Mukasa, uri kubyumva? Mu nzu kwa Mukasa. Noneho Oruga nawe ikiganiro ahantu agikorera, hari aba yicaye, ni muri karitsiye za Noruveje, kuko niho Mukasa atuye. Karitsiye uba uzibona muri background, ni nko hanze y'igipangu yari yicaye. Kandi wowe urahazi? Ngenda hazi njyaho. Bro, nzahakorera Bivuze ngo n'ikiganiro bivuze ngo kugira ngo wabona Derek ari nawe uri gushutinga. Wabona ari nawe uri gushutinga Oruga. Uri kumva? Wabona Derek ari nawe uri kuri kamera. Noneho ikindi kintu kirenze, ibaze channel bayijeho bahita bayigira iy'umwe, uri kubyumva? Bayigize iy'umwe, twari dusanzwe tuyizi, bayigize iy'umuntu umwe. Bahise bahimba iriya saga, uyu nguyu Oruga ajya anyuza ibiriya biganiro kuri Mukasa. Ceko Derek wenda nawe ukiri aho, abinyuza- kugira abantu bumve ukuntu biteye ubwoba, ngiye gufata aka kanya, reka numvishe abantu gatoya ku majwi y'uyu mugore w'uyu mugabo ari kumutuka Ari kuri uru kumutuka. rwego. Ako kantu rero konyine, konyine urwo rwego ari gukoresha, ibyo biboro bya danger by'ibi privacy ari kuzana, niko konyine kari kuma agatima kavuga ati kandi wabona ari ibyanyabyo. Reka abantu base nk'abumva mu masegonda make ukuntu ibyo bintu bimeze. Subiza hasi gutya. Yewe, ntabwo nanjye nifuza kumubona abayeho neza. Njyewe ntwiturira naramutwitiye, uri kumva? Ndangije ndareba ndavuga ngo umuntu ntazi kwigurira umwenda, dufatanya kwishyura inzu, uwo mwana se we azabasha kumurera nta kintu yigirira? Kugira ngo abantu barabyumvishe. None se ibi bintu uko bikomeye, wa mugabo we? None se Hari indi mpamvu basi yatuma uvuga uti nyamara bishobora kuba atari prank ufite? Njyewe umva nkubwire. Nuze Oruga nanone ndi kumushyigikira. Niba man Oruga, niba ari amaprank mwapanze, ukaba uri kuvuga bino biboro bikarishye gutya, man uri kwishyira hanze biri sérieux, sibyo? Nimugaruka mutubwira ngo twasubiranye, Oruga uri kwishyira hanze, twahise tunakumenya, sibyo? Urwego rwa discipline twararumenye, ni kuriya yimereye. Ariko cyane ko ibyo wavuze hafi ya byose ni ibyanyabyo. Harimo ibintu byinshi. Byanyabyo. Ariko impamvu Ubugabo budashyitse agaye uriya mugabo, nibyo uri kuvuga? Reka nkubwire. Byanyabyo. Reka nkubwire, hari nk'ikintu yavuze yatumye ngo yatumye Derek, yatumye Oruga acupira. Man, Oruga muzi atarabana na Derek. Kubyumva man. Uriya muniga yacupije Oruga bimwe bya nyabyo, bya nyabyo, kuko Oruga nzi tugihura nyine, tugihura ntabwo ariwe nari nkomeje kubona ibintu. Rero ariko nanone wabeshye Oruga, ibintu byo kuvuga ngo wari umutunze, wenda ubwo wamutunze mu gihe tutabana, ariko aho twabanye ntabwo twabanye igihe gitoya. Man, bro, buri wese hariya yari ari kwimenya, ari kwimenya bya danger. Noneho ikibazo cya Derek ahantu kibera, yadealingaga deal kandi turi team, akayidealinga wenyine, ariko akadushyiramo nka team, ugasanga wenda turi bujye nko gushootinga filime, ubyumva, hari deal yo gushootinga filime yariyemo niba ari 400, kumva, yarimo niba ari 400. Noneho yari kuntwara nka soundman, agatwara undi muniga witwa Franco nk'umukameramani wa kabiri. Izo deal, soundman 50 zanjye ngewe zari ziriho, kubyumva, nawe 100 rye, n'umukameramani wa kabiri 100 rye. Urumva ibyo biceri umuniga yaragiye arabifata byose. Man, twanajyanye no gusinya icyo gihe, ariko ntazi ngo biravayo birajyayo. Ciduka yanjyanye mu kazi, ariko ayo mafaranga sinzi ngo byarangiye gute. Urumva ni wa muntu yarikundaga, yagiraga ubuntu nk'ubwo ngubwo bw'ububwa, man. Ikindi kintu kibi cyane kuri Derek, umusani ni memuke ndamuke kabisa. Man, ni umuniga arya amafaranga y'umunsi umwe gusa. Uwo munsi niba mugiranye deal, ukamwishyura uwo munsi, ntabwo utegereza ngo yari abimukiye ngo azagaruka amwirukane. We yiyirukana mbere y'uko ugira n'ikintu ukora, akongera akabona nk'iyindi deal ari nawe bikagenda. Chenko, ikintu umuntu ashobora kwibaza, uriya mugabo ko mwabanye mu nzu, uriya mugabo ko mwakoranye, mwabaye inshuti, abantu bazi kureba kuri video ze barakubona, ndetse uri mubi imbere, ngenda ndashaka kumenya, ayo mafaranga y'umunsi umwe niyo yatumye umurakarira ku rwego uri kuvuga ubunyangamugayo bwiwe budashyitse hano imbere Ntabwo ari y'abantu? amafaranga y'umunsi umwe. Uriya mukapo ndamuzi, man. Derek muzinira TikTok atarayikora, twakoraga ubufilime bukennye buri aho bw'ubufu, umuntu yariye tabati no kugira ngo ubwo ashootinge, uri kubyumva. Noneho muri icyo gihe twakoranaga nyine, urumva nta biceri, ntaki, twihiringa tugira gute, ariko aho ibiceri biziyemo nibwo uhita ubona ngo burya ngo niba ngo uzasuzume ubunyangamugayo bw'umuntu wamuhaye amafaranga, niho utwo duco twose twagiye kuboneka two kunanizanya n'ibiki, uri kumva. Ntago ari muri biriya gusa byari bibaye nyine, ni kwa kuntu umuntu umwihanganira, akajya nyine yikora ibintu, wowe ukabibona ukabyanganira bitewe n'uko hari icyo ushaka, kandi icyo ushaka wenda iyo muri kumwe rimwe na rimwe muragikora. Noneho bituma utwo tunyanga twose, man, ngeraho nyine ndabihaga pe, ndabirambirwa. Noneho hari ibintu nshaka kubabwira. Abakobwa mutazi Derek muransetsa. Ibi boro niba ari ibyanyabyo, niba ari ibyanyabyo, hari undi mukobwa ngo bahise bakururana. Ngewe kuva nabaho, kuva namenya Derek bwa mbere, sindamubona atari kumwe n'umukobwa muri ghetto. Bari kumwe, yamusuye cyangwa babana? Babana. Kuva namenya Derek. Mbere ya Oruga babana nk'umugore n'umugabo, hari undi uzi wari umugore wa Mbere. Derek? Kuva Oruga ni uwa gatatu. Ngiye kuva namenyana n'uriya mupeti. Umugore wa gatatu wa Derek? Ngiye kuva namenya Derek, ni umukobwa wa gatatu babanye nk'umugore n'umugabo mu nzu, uri kubyumva. Uwa mbere ubwo n'uwo nabasanganye nyine cyagiye dukora ubwo bumovie bumeze ukuntu rero, mukameramani kuri 3D, uwo nguwo sinzi aho byahereye abazanya akandi kabebi twakinanaga k'akarundi kazi, ni nako kamubyariye uriya mwana. Ako karundi kazi kamubyariye umupeti bafitanye, abantu benshi bitiranya ko afitanye na Oruga. Niwe babyaranye. Oruga rero ni uwa gatatu. Hari ikintu rero abakobwa batazi, none hajemo undi nyuma y'uko Oruga agiye. Uzi umukobwa akamessage namuha ni uko nta mukobwa Derek atajya abaho nta mukobwa babana. None Derek ni umuntu twabaga twicariye agahita avuga ngo kandi Cyangwa ngo ubu nta muntu uri buvuge ko baguhaye nk'amafaranga ngo uze usebye mwene so? Induma amafaranga. Uri kuvuga ahababaje. Yaba abana yamaye nyine nkungukira habiri, nyine bakayama tu, nkaba nzi ngo nibyo bikera, ariko nta muntu wanyishyuye. Ahubwo njyewe nyine ikintu cyambabaje kiri gutuma nanjye mbivuga, nabo babivuze kandi nta miyaga bishyiriyemo. Nanjye rero niyo mpamvu ndi kubivuga kugira ngo ibintu bibe kiriya. Bibe kiriya. Ubyumva? Uwo mukobwa, ni ukuvuga ngo Derek ni wa muntu twabaga twikwamira, mana, akavuga ngo kandi buriya Waruga aba yumva amukunda, uri ngo njyewe ndi umuntu ntabwo nzi kujarajara mu bakobwa hirya na rimwe na rimwe, ariko sinjya mbaho ntafite umugore. Ikintu, iyihe filime uri kugaragaramo? Ese ni iyihe iheruka wenda ugaragaramo, kugira ngo n'abantu batakuzi barusheho Barusheho kukumenya? kumenya. Hanyuma tugane ku musozo, tujye gukurikirana iki kibazo nyirizina uko kimeze. Ubundi ku kijyanye na filime, iyo umuntu ambajije ngo gutyo ngo muteganyirize iki, njye, man, njye nemera ko iyo umuntu yatwitse, yakoze ibintu bizima, birangira abantu babimenye. Sina ngombwa ngo nze mbivuge, ushobora kubibona. Ariko kuvuga filime nagiye nyinamo nyine inyinshi, hari nk'iyitwa Impeta, niyo. Ariko ubu yararangiye. Uwo mumeri yateguye indi filime, man. Filime nagaragayemo ni nyinshi kandi ndabizi nyinshi bazazibona. Ahubwo ibyo bagiye kwitega ni ibiganiro by'umuriro kuri iyi channel. Kuri iyi channel. Kuko ariko ngiye gusesengura bariya baniga, ngiye bambabaje, man. Bari kuzana, bari kuvuga bakarengera. Rero aho barengera, kuko buri oruga avuga koteye, aba yivuga neza, avuga nabi uriya mujama. Rero njyewe ndi hano wo kugira ngo ibyo oruga abeshya, njyewe nzi hano mbivugisha ukuri. Ubivugisha Ubyumva? ukuri, yego. N'ibyo Derek hariya yabeshya, nzi hano mbivugisha ukuri, kuko ndabazi, twarabanye, ndi kumva. Cenko, reka tugane ku musozo. Ndagushimiye cyane. Reka ndeke kwirirwa nkujyana mu bintu byinshi, ibyawe by'umwihariko tuzaba tubiganira. Ariko kandi ubu aka kanya turi muri iyi case, kuko ni ibintu biteye ubwoba. Man. Ni ibintu nyine umuntu adashobora kwibaza ngo ni iki cyaba ku buryo umuntu agera ku rwego abwira undi gutya. Umuntu w'umugabo babanye mu baryamanye ngo nzu ni imbwa. Ni byinshi. Ngo ni imbwa kabisa. Oruga, cyakoza nawe twakubonye imboga mu menyo kabisa. Wapi kabisa, biriya biboro ntabwo byari bikwiye reka. Niyo yaba atari prank reka, niyo yaba atari prank, ahubwo oruga wari ukwiye kutwereka buryo ki nyine uri umukobwa mwiza nk'uko abantu babivuga, ukikwamira n'uwo chéri wundi. Niba ari ibya nyabyo koko, wazanamubona ukamubona utarinze kwandavura. Wowe Derek arimo arakurusha ubwenge. Uri kuza utukana, akaza gushyira hasi akumvikanisha buryo ki gutukana gutyo nta muco ugira. We ntabwo ubona ko bari kukurusha ubwenge? Cenkore, wakoze. Reka dusoze, ijambo rimwe ku bafana bawe. Ndabakunda, man. Intare zanjye barabizi, byinshi bazajya babibona hano, kandi n'ibindi byinshi birenze n'ama movie tuzagira aho tuyategure. Hari ayo turi gutegura tuzabahereza kuri iyi channel. Mwebwe stay in touch. Thank you, my brother. Four.